Iyi nzira rero niza kuri uru rugo tugiye kubereka. Inzu nje kubereka ni iyi ngiyi. Ifite ubuso bwa 300 bwuzuye, ifite ibyumba bine na salon na corridor, ikagira n'akandi gachambrette inyuma. Reka tuyitambagire rero, wowe wumva uyikeneye, telefone yacu ni 0782403395. Aha ni mu gikari hayo. Aka ni agachambrette nakubwiraga kari mu gikari, karimo WC na douche, ngibi mu gikari ngaha. Aha ni mu gikari hayo, urabona ko amabati yayo biri aho. Iyi chambrette rero nayo iri kuri iyi nzu, nayo ni iyo gukodeshwa. Wowe ufite gahunda rero, wabonye ko amashanyarazi arahari n'amazi ngaya. Wowe ufite gahunda rero, miliyoni zawe 14 ndarukwihera. Telefone rero dukore umuti, kuri miliyoni zawe 14 ndakwihera.